tukivuga ku bijyanye n'umubano w'u Rwanda na Benin, tubwire ko bamwe mu banyabenin n'abanyarwanda bakora ibikorwa bitandukanye birimo iby'ubuhahirane mu bihugu byombi, bavuga ko uruzinduko rw'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda muri Benin ruzarushaho gufungura imiryango ku bindi bikorwa biteza imbere ibihugu byombi. Nete Olive na Safari Désiré barakomeza. Damien Muzu ni umunyabene umaze imyaka igera ku 8 akorera ibikorwa by'ubushakashatsi n'uburezi mu Rwanda, ndetse akaba amaze kwagura ibikorwa bye no mu bindi bihugu bitandukanye bya Afurika. Agaragaza ko u Rwanda na Benin ari ibihugu bifite byinshi bihuriyeho, bityo ko ubufatanye bw'ibihugu byombi mu nzego zitandukanye ari ingenzi. Vous avez vu le Bénin aujourd'hui, aucun pays africain n'a plus besoin de visa pour aller au Bénin. Comme vous dites, nta gihugu na kimwe cyo muri Afurika gikeneye urwandiko rw'inzira kugira ngo abantu babashe kugera muri Bénin, ndetse nako bimeze mu Rwanda. Rero ibindi bihugu byakabaye ibyigiraho, nubwo bwose ibihugu byose bidashobora kugendera ku murongo umwe. U Rwanda na Bénin biri kugenda bigerageza kubaka umubano mu bya diplomasi, mu bucuruzi, mbese ubufatanye nk'ubu bukomeje bikaba hagati y'ibihugu bya Afurika. Ntekereza ko ari byiza kandi ko twakabishyigikiye, kuko nk'ibihugu bya Afurika tugomba kunga ubumwe, kandi u Rwanda na Benin biri gutera intambwe nziza. Damien akomeza avuga ko gushimangira ubufatanye bw'ibihugu byombi bizafasha kwigeranaho mu nzego zitandukanye zikeneye iterambere, kandi ko bizabyara amahirwe atandukanye ku bene gihugu b'ibihugu byombi. Actuellement, il y a tellement de choses que les deux pays peuvent apprendre l'un de l'autre. Kuri ubu hari byinshi bihugu byacu byakwigiranaho. Benin ni igihugu gifite amateka akomeye kandi gifite umutungo n'ibikorwa byinshi gikora byakenerwa hano mu Rwanda, ariko kandi ni mu miyoborere. Igihe Perezida Patrice Talon yagera ku butegetsi, yibanze ku kureba ikibindi bihugu bya Afurika nk'u Rwanda bifite yakwigiraho bigashyirwa mu bikorwa no muri Benin. Nk'urugero nk'iyi gahunda ya mituelle de santé ku baturage bose, ntekereza ko bizagenda byiyongera bitewe n'ibikorwa abaturage ibihugu byombi bazagenda bahanga. Kuva mu mwaka wa 2016 kompanyi y'indege ya RwandAir yatangiye gukora ingendo mu gihugu cya Benin. Ibi bikaba byarafunguye amahirwe menshi arimo n'ay'ubucuruzi. Kamanzi Uwizera Gloria ni rwiyemezamirimo ukora ibijyanye no kongera agaciro imyenda. Amaze imyaka igera kuri 6 yohereza bimwe mu bicuruzwa bye mu gihugu cya Benin, aho yemeza ko hari amahirwe menshi yabyazwa umusaruro ufatika. Hari ukujya gushorayo, hari kuvanayo ibintu tukabizana hano tukabigurisha, kandi natwe tukabigemurira n'ibihugu duturanye. Ikindi twareba no koroherezwa kujyayo, RwandAir iraduhuza nayo ni ayandi mahirwe. Navuga nk'amahirwe abanyarwanda mbona dufite hariya, dufite amahirwe cyane ku bintu bijyanye n'amahoteli. Ntabwo bafite amahoteli ahagije, bafite ubukerarugendo bari gukora, dushobora no kubaha serivisi cyane cyane mu bintu bijyanye no kwakira amanama, nabo ni ibintu batangiye kujyamo. Ikindi nakongeraho ibintu by'ubwubatsi, batangiye kubaka amazu agezweho. Mu Rwanda twageze kure ku mazu agezweho. Ikindi twabonye bari gushyiraho imbaraga ikoranabuhanga ryacu mu bintu nabonye badusaba nabyo birimo. Mu gihe Perezida Paul Kagame ari kugira uruzinduko muri Benin, Akanije Rex umuturage w'igihugu cya Benin wavuga ko uruzinduko rw'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda ari intambwe ikomeye ishimangira gukomeza ubufatanye bw'ibihugu byombi mu nzego zitandukanye. Il faut noter que le Bénin et le Rwanda ont beaucoup de bonnes relations. U Rwanda na Benin bifitanye umubano mwiza mu nzego zitandukanye, ndetse murabizi ko Pascal Nyamurinda wari uhagarariye ikigo cy'igihugu cy'indangamuntu mu Rwanda yagizwe umuyobozi mukuru w'ikigo gishinzwe indangamuntu muri Benin. Rero urumva ko ibyo ari ukubera umubano mwiza Benin ifitanye n'u Rwanda. Uru ruzinduko ntekereza ko ruje gufasha ibihugu byombi gutera imbere ku rwego mpuzamahanga, ndetse ko bazarushaho kuganira no gushyiraho ingamba zifasha iterambere ry'ibihugu byombi. U Rwanda na Benin ni ibihugu bisanzwe bifitanye ubufatanye mu nzego zitandukanye zirimo ikoranabuhanga, mu buyobozi, mu bwikorezi, ndetse no mu zindi nzego. Nete Olive, Televiziyo y'u Rwanda, i Kigali.